Nambaye wayibonye. Wowe wakongejemo utuntu twera. Love you wanjye. Umuntu ni urukundo rw'ibanyu gusa cyane. Cyakoza kabisa ikintu nemera cyanatumye ngewe k'uburyo ntegura nk'umutwe mu buzima busanzwe, nama iritotora njye reba uburyo mba ritora. Ese ururimi iba yaruriye bayica cyangwa ni ahantu ni ukurukata? Ko mwana waje ukadufasha? Waje ukadufasha. Na kameramani kamera yabe ugatera agatebe aho ko nta kintu biri bwangize. Upfa kutamenera ikintu bita B1 cheese. Ariko abantu baza hano kwa Mutongora, hari umutipe ukina muri Bamenya, bamwita Ndera, ukina yitwa Ndera, bamwita rwose nde. We kutajya muri views sha. Guys, nagusabye kujya unyihanganira. Zamani kabisa. Mu gihe ndi muri shuti. Abantu rero rimwe na rimwe hari ikintu njya nganira nabo. Reka uyu mugabo nicyo ashinzwe wa mugabo. Umutwaro wakuze. Izi hene ntabwo nzizi ngewe iburengerazuba haba izuba ryinshi buriya, uburyo ihene kugira ikuze umutwe munini ushobora kugira ungana n'iyi biwani. Wagira ngo bayibaze bari no kuyigaburira. Ahubwo ni ugusigana. Bananiwe, ariko iki kintu ni kinini mwana. Rero abantu bibwira ko Ewa, Ko nambaye wayibonye. Wowe wakongejemo utuntu twera. Love you wanjye. Umuntu ni urukundo rw'ibanyu gusa cyane. Mfite vitesi ndende. Nambaye buraka bigatangira kunjyaho. Ubwo ahubwo abasista banza bari kugaburira n'amaguru. Kameramani araje azamure. Mbanze n'iryo rurimi kwanza, ubundi hari muri uyu mutwe. Cyakoza kabisa ntegura nk'umutwe mu buzima busanzwe nabo ariko bawutegura, ururimi ruvamo fresh, nta kuto bimwe byo kuzana ibintu bya kuto. Inyama iritotora njye reba uburyo mba ritora. Ese ururimi iba yaruriye bayica cyangwa ni ahantu ni ukurukata? Inyama ariko yayigize ubu yayibuze imyaka 30 ngahe ku isi. Nayo irarenga. Umutwe warabyimbye wabaye nk'uw'inka. Ubundi bimbizi. Urangira ntazaguhamagara. Azambaza iby'indimi z'ihene narize. Ubu umaze kurya uko zingana. Ubu bwenge bw'ihene nariye buzatuma mpamagara. Aya abantu bahamagarwa nta bwenge bagira. Yego. Hene n'ubw'ihene ngo nta bwenge mfite. Uzi ko hariya umuntu aba agiye kukwigisha ubwenge iyo ugiye mageragere? Cyane. Ntungende ujya n'ubw'ihene. Aho kwivuga amageragere uri bw'ihene. Akaza oya njyewe aho kwiga, ahubwo aho kwiga njyewe ndarya. Erega wariye neza mwana, nubwo waba utarize. Ubwenge buraza. Uraza sha, ko wariye umutwe nk'uyu. Sister, nawe uri kumva ubwenge bw'ihene? Ubwihene kameramani, ariko ujye unagaho ijisho, njye simbizi. Reba, ndi muri shuri. Kameramani arashaka kurya gusa agakamera, nimumburamo mumenye ko ari we. Kamerama, uri kumva? Reka mbahereze, ndabona mwe ubwenge murabunsigiye. Dore ngiye kongera ubwenge mu bundi, nzapfa mfite ubwenge. Ariko ubugari ntimubutinye mbahe, ntabwo ngo bujya busubiramo. Nibagiwe ntaba ndiye ubwenge ntararya. Iwani jini bari kubona uko, ariko umuntu wayikoze ngiye naramubwiye ntibana 100%. Nayo. Uzi ko mbere yo kwenga B1 babanje kuvuga bati ishobora kuba iyi nama yarabaye nk'imyaka 2 yo gutekereza logo ya B1 G no gutekereza ikintu bita cyanteye ubwoba cyane, ikintu bita Nizere ko batari kujya. Bivuga ngo iki? Urebye kara yayo yonyine ubwayo avuga B1 ni dashi ibikoze pe, uzi ko uyireba ugahita utitira utarana. Ariko umunsi Tuvuge nka ziriya nganda zindi zikora ibinyobwa bisembuye, bakubita na B1 bakamera nk'abahuye na Jimmy Gatete wa kera, bahita bumva ko ewana ariyo ikurankota yamaze kugera muri Kigali, noneho akashyira gukora ngo ugiye kugenda. Niko kuri kwihisha, sister we. Oya, reka musomye. Nimba nkubwiye inzoga zose si inzoga, mba mvuze nireba ibyo abandi banywa nawe ari byo. Tera shoti sha, ntabwo warya inyama nk'izi, urya ibiryo nk'ibi binakunanire apurisi ngo ubure kumanuza B1 Gin. Noze ubundi bwo byamanuka bite? Ubwo wajya gushyiramo amazi bikaba bikimanuka. Isosi ya mushi. Jawe uporofita ze mushawe yicaye, mwagiye mugenda gake sha. Ntawamenya. Abaze sha ko iyi moto nabonaga ari igisore, nkambona kumbe ryari gufa. Habaye cyane se? Murashaka? Ni abafana bawe se baje kugura? Abantu baba bakubise rwose. Tuzashutinga behind scene. Sha, oya, rimwe na rimwe hari abo nagiye nshyiramo akaga tuneje umugore sha, abantu bose bampamagaye nziye njya kwa muji yaneka no kujya nireba neza abantu abandi, ubundi niba bari muri gahunda zanjye kamera igume hamwe. Hari n'abambwiye bati kamera yawe irazunguza cyane. Ndabana ntabwo izongera. Ubu iricaye. Yararyamye. Hamwe. Uracaze turyamye. Ariko hari umuntu watanze igitekerezo, sinzi nimba warakibonye. Avuga ati watuzaniye umutongo. Hari umuntu warakaye aravuga ati uzadufashe mutongoro umutuzanire hano kuri kamera. Mutongoro arihera ngo mumubwire azakirya. Ariko sinzi nimba Ariko bari icyo nzi cyo ni uko batamuzi, ariko yanageze. Arimo. Sinzi nimba bari gusoma izina ry'uwo musista. Ese kwangira umutongora azaza? Oya, ariko nawe muri kamera arimo, nuko ahubwo batamuzi. Ariko Mutongoro ntago yaburamo. Muri videwo zarebwe. Muri video nashyizeho, aho nawe yavugaga ati kamufashe. Muze kureba videwo yarebwe cyane, irimo udushya tudasanzwe. Oya, ntabwo ari. Mutongora se bwana yari atarebwe? Ubibaza utyo, bareba iriho ifite miliyoni na 200, na 500 ahubwo ngira. Kandi iyo ngiyo itandukanye. Ariko ngo videwo yawe yarebwe cyane, nta musitari. Ntawe. Umusitari ngo ni mwene karari karishe. Sitari baranyibye buriya rega, ko ntaho ntaregera ngo banyansubize. Bano babebe wabasharinga isosi. Yabashiranye abizanye. Yazimye. Urashaka kuruhuka se? Yazimye n'abantu akereye supu. Ariko noneho Kanayabani yambaye ibyera. Ibintu wari unkoreye ntibiba ku isi. Yasimbutse se? Oya. Ariko ubwo se byawe nturabyikorera munsi ya John ndabona. Oya, atarakonja bagira mirongo. Ahagaze ni benshi mirongo ye rogo y'isosi se. Ariko habaye ryari? Ko wanyitegereje Abantu cyane. bafite isaha bambwire mpite mpaguruka ku biryo. Ariko ko wanyitegereje cyane. Hafi rwose. Reba sha. Kirimo vuga. Zarekesha mwambaye hano neza. Yazimye. Ubugari kanini buriya. Ari gusaba inzira, ntabwo avuze ngo muhaguruke. Wahanze. Nsigaye ntsindwa mu b'imbere. Ngo byarananiye mugana wa Ndimbati. Nzi aho. Ibiryo byaje kugorana. Ndimbati yarabivuze baramuseka, ariko nanjye ibiryo byarananiye pe. Kandi noneho Ndimbati byatumye bamuseka kuko isahani yari imurinze. None nanjye ngiye kureba ibiryo byarananiye bati isahani mba neretse imbere yanjye mvuze ntibyarananiye, baba bati utwo ungana utyo ibiryo byarananiye. Ndimbati byaramunaniye. Ahubwo ubu ngiye kuzabihemba nizayama mfite icyo kurya gihagije, aha ni ibiryo byarabuze. Kuko byarananiye. Ntoya nzagaye byarananiye, byagaragaye ko baba babeshya. Byarananiye ni Ariko byarabuze, utabibona batisha byarabuze mwana, byaragoranye. Nubwo ubifite byarabuze. Ntakwicaje urumva uno mutipe ngo nawe nagenda ese ndaguteruye. Moshi, iyo foto ushyizemo ndamujyuna, ubwo birarangiye, views ziragabanuka. Ibyo bivuze. Uyu mugabo ushyizemo wambaye Primus, ubu views ziragabanutse. Wambaye Primus mwana. Ziragabanutse. Ariko wowe umaze iminsi waragiye, wowe waragiye. Yewe. Eh, Nayindi gatose. Uri? Gatose ahantu bita Uganda. Eh. Hano ngo bakwimye bari. Ese mu kanya wajya kuri bare utariye? Eh. Bakozwe na imitwe ubu bafashe amazi basukamo ngo ni B1 kandi ari amazi arimo. Ikinyobwa B1.